Mwana wanjye, ubu dukoze iki ko umuntu warwaye cyane? Ntacyo, mama. Uri kubabara he? Ndi kubabara mu nda cyane. Ariko man, ibi ni ibiki? Ubu wasanga abagome bashaka kukuntwara. Mama, ndapfuye pe. Oya, Mana nyir'ubugingo, nyiriza uwo mwana, kuko ndabona abagome bashaka kumuntwara. Humura mwana wanjye, araza kumera neza. Mama Jori! Mbe Mama Jori! Arihera. Mama Jori! Urampamagaye iki ko dore agiye kuducika? Ubwo se kandi ibyo ndamenya ari ibiki? Aha, ngwino ujye kwirebera. Akira ntwaza. Ese mwana we, urumva uri kubabara ute? Umutwe, mu nda no mu kanwa hari kundya, mfite n'umuriro mwinshi. Nkurikije ukuntu ari kuribwa, tumujyanye kwa muganga yahita apfa. None ubu dukora iki ko umwana arembye koko? Ntiwajya kureba wa muvuzi gakondo se akamufasha? Reka, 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 reka. Umva, ahubwo reka nkwereke. Reka dusange abanyamasengesho bamusengere, numvishe ko araruguru kwa Gasana basenga. Umugore wanjye wirira, siga, humura rwose, humura, baramusengera arakira kubera Imana. Mwese ubu nimba bamuroze tukajya mu bapfumu, ibyo bintu koko biravamo? Dore kandi ni umwana, siga, mumbabarire. Umva, reka tumujyane kwa araruguru. Umva, tuza turakujyana ku ba Gasana, baragusengera rwose. Numvishe ko hari icyumba cy'amasengesho, sibyo? Sibyo muhungu wa, sibyo? Ntabwo mbizi. Ihangane, ihangane se ndagire. Ese icya cyana ngo cyajoreje icyo cyagiye he koko? Ngo yambwiye ngo yagiye no mu kazi, ariko umva, muhumure, muhumure, ibi byo ndabigira nte koko? Ndagira nyina. Umva rero mada, umva mada, tubanze tuganireho gakeya. Umva, tuganire. Reka twiyambaze abaturanyi, tumujyane mu banyamasengesho bamusengere, sibyo? Nta kibazo. Urabyemeye? Tumujyane mu banyamasengesho bamusengere. Rero umuhungu wanjye, humura, umva, ihangane, ndaje rwose, ndaje kano kanya njya gushaka abantu bagusengera, urakira. Harya ngo urababara ngo n'umutwe? Ndi kubabara umutwe no mu Rero madamu, mushaka ikintu yambara. 4000, 5000. Komana, kiriya cyane ni icyahera, ariko Imana irakora. Ye baba we, ubu se no akusundiyora kamenya barire hasi 1000, 3000, 3000, 3000 batubwira n'ugiye. Ye baba Mana, urakoze we. Iwacu twari kubura, ariko se ntabwo nazaguramo n'agapantaro ko ushaka kuzajya gusaba akazi mu mujyi? Ariko iwacu se ko dufite ibibazo? Ariko se ubu niyora cyangwa ni ibiwani? Kagere gutya ndebe, aragaruka wa. Ariko Mana urakoze, uriya mwana umuha umugisha. Reka mbanze ngere mu rugo ndebe uko bameze. Dore icyana cyanjye sha, nyine ngiye kukigwamo tu, uko biri kose. Ayiwe Mana yanjye, dore cya gihungu! Ubu se noneho kigiye kurogotwa ibikira se? Mana, kuki urunyeretse, umbyukije nabi pe. Oh chérie, Mana ikuntu yewe uri mwiza pe. Noneho ugiye sera? Nongeye hariya hepfo kureba ibibanza byanjye aho ndi kubakisha inzu gusa, ariko nta kibazo, ufite akanya waza tukajyana nkakwereka. Hoya, ngiye nta mwanya mfite, ntabwo najya. Hari ahantu nari ngiye hariya ruguru. Hari aho nari ngiye hariya ruguru. Ugiye hariya ruguru sha? Nyine use ubundi wize utakajyana, naraye nguze imodoka, ndi kubakisha aho hariya hakurya aho nzajya nyiparika. Hari ubusitani bwiza, hari inzu nziza, hari amazi meza, piscine, ibintu byose birahari. Ndashaka no kuhashyira akabari ku buryo umuntu nzajya mfata icyo kunywa nyifatiye iwanjye nicaye ku kabaraza. Ushatse waza tukajyana nkakwereka, kandi ibi byose ni ibyawe rega chérie. Nubwo bwose uba uri kunyihunza, ibi byose ni ibyawe, niwe ndi kubikorera, nta wundi, niwe ndi kuruhira. Ariko sinzi impamvu wowe urimo kunyirengagiza, mba mbona nazi tu. Ejo bundi naraguhamagaye ntiwanyitaba, byari byagenze gute? Sha nagira ngo nkuzanire agakufi muri Kenya, nari ndi muri Kenya, nari nabonye agakufi keza ngira ngo nkakuzanire, ariko nanze kukagura nyine ndi kubona ibintu bitari kujya, mbona utari kunyitaba, ntabwo nari kumenya ngo wenda ushaka irihe bara. Ariko ejo bundi nzajya muri Kiba, ushatse wanuma da. Aha. Ndumva njyewe aribyo byiza gusa unaseka neza. Yewe, ndumva cyakora ufite imishinga myinshi. Ngakomeza wigendere nyine, uzashaka abandi bagukunda, ngewe nta mwanya ngufitiye. Ese ubwo uragiye we? Oya, reka nigendere. Si ubwiza tukajyana ha? Pa mwiriwe ma kumona wabaye iki? Ngaho. None se kutashye kare ari we nari ntezeho amakiriro koko? Pa nyine nagiye kureba wa muntu, turagenda tujya ku ishansiye, batoranya abandi, igihe ntabwo bigeze bantoranya na gato. Nababaye, biriya bintu birimo n'ikimenyane, ariko nyine nta kundi. Nese ubu koko ni we nari nitezeho ko uri buzane wenda udufaranga nkajya kuvuza murumuna wawe, dore reba ukuntu ameze. Ubu se biragenda bite koko? Papa, ubu nta kundi kuntu wabigenza koko. Ese nasize cyagiye asa n'arwaye buhoro yakomerejwe, ako papa nawe wagira ukuntu bigenza. Ese ubu Mwana wanjye, nawe uranyizera? Urabizi koko ubu hariya ku muhanda nirerwa koko nakuye yiki? Ako pa rwose ibi bintu rwose Imana ikwiriye kudukiza. Use none turamenya arwaye iki nk'uko Mana ibi, ariko nyine usibye ko nawe n'Imana ikangaburira. Ariko se Imana irateka? Mpira papa nawe ra. Imana irateka? Ubuse Imana yaguha icyo kurya warangiza ukabyanga? Nyine ikibazo nakubajije ntabwo ari cyo nshubije. Imana irateka, wari wabona ahantu wenda amashyiga y'Imana ni hehe? Ese pa we ntabwo ubona ko murumuna wanjye arwaye? Ararwaye. Waretse tukamujyana kwa muganga? None se tumujyane kwa muganga, amafaranga nicyo kibazo. Abana b'iki gihe se bo urababwira bakumva ngo yariye, ngo nibyo yaje kutubwira. Umva nyine, umva, none se nta hantu wizeye twakura akantu gatoya wenda duheraho? Pa Imana yangaburiye, reka tujyane umwana Mwese kwa muganga. Ni we mwana, ni we Twere kuheza hano atanaducika. Kandi kera bajyaga batubwira ngo imfura ingana na se. Ngira inama basi y'icyo twakora. Ngira inama y'icyo twakora. Erega nyine nuko ndi kubikubwira ntubyumve, nubwo nabuze akazi ariko mpuye n'umuntu Imana imukoreramo ampa ku gafaranga. Aguha amafaranga? Ampaye ku mafaranga. Amafaranga? Nyine Imana imukoreramo, ariko se Ngo Imana ngo ngo bimeze ute? Ngo ikoramo he? Ma urabona umwana atarembye, wowe washatse ibintu tukamwambika tukamujyana kwa muganga, uragira ngo Ese mata, urumva ibintu ari kuvuga uyu muhungu byumvikana ngo Imana yamugaburiye, ngo yahuye n'umuntu Imana imukoreramo. Ariko papa wowe ntabwo ubona ko umwana yarembye? Mureke dufate umwana tumujyane kwa muganga. Ariko se mbigenze nte? Urabizi niyo nari nagiye barayitwaye. Ujye gushaka imyenda. Ntabwo amafaranga. Ahubwo se uko nababwiye ko Imana yakorera nako haguruka yewe, nawe n'umuntu Imana imukoreramo amafaranga. Ngo yaguhaye amaki? Action! Mwana wanjye, ko umuntu urwaye umeze nabi, niba uri kubabara ngo gusengere. Mu nda harimo Mwana wa uri kubabara? Mama, ndi kubabara mu nda. Ubu dukoze iki? Aho uhereye niho nagusa. Mwana wa uri kubabara? Wanshakira inkoni nzima. Action! Mwana wanjye, ubu dukoze iki koko ko mbona barembye? Ntabwo mbizi. Uri kubabara he? Ndi kubabara mu nda. Ko mudakomeza. Action! Ariko Mana yanjye, wasanga agomba bashaka kukuntwara se. Ibyo Rwose si byo mari, tuvugishe ukuri, si byo mwe kuvuga. Uri gutera Ariko Mana yanjye, wasanga abagome bagiye kukuntwara. Mama, ndapfuye pe. Nzi ko wabwiye. Action! Se Byari bivugiye. Ese ko byari bivuze muri Ibiki telefone? byari bivuze se? Reba telefone. Muri telefone ko yari icuranze. Action. Oh, mbega byiza we, dore icyuki cyanjye Imana ikinuyeho. None se nawe uri buhere? Hehe? Eh? Hehe? Imana ikuntu icyuki wabivugiye hariya ruguru byose. Ugiye kugenda umuhobera ngo Imana ikuntuyeho. Yego sha, Domoro ndamwemera, abizi byose.